munsi iri ahantu heza cyane. Umusifuzi aravuga ati reka nongere ntihanangirize abantu bari ku rukuta. ari kubwira Patrick Paul Mboa ati nawe ringanira n'abandi cyane, ati nimutere amatsiko ni menshi. Araza Sumo, Sumani mwisura Sobosra indani. Asumani ndikumana kutoka BJ. Asumani ndikumana kutoka ndani Bujumbura. Uyu musore wabaye igitangaza muri Greenwall. Uyu musore waje kuvayo yigira Turukiya. Imari muri Turukiya ntiyamukundira, agaruka Bumamuru. Uyu musore aza kwerekeza Cyprus, ariko birangije Murera y'Imana imucyuye, Murera y'Imana imuzanye ngo mu rugo. Murera iravuga ati ngwino ubyinirwe Murera, ngwino bakubyinire Kamucerenge, ngwino bakubyinire imbyino zo mu Rukari Nyanza, ngwino bagutereka amata yo ku Ruhimbi, ngwino bagusabira imigisha ngo abareyo. Yitwa Ndikumana Asumani. Yes! Nyuma y'amasaha make cyane ni Dominique Szoboszlai wa Liverpool atanze urugero. Uyu musore ngo yarebye formule neza, imara arayikontorora, imara yireka urukundo arahumeka, arangije titiza icudura, titiza Pere Stadium, titiza bakeba ubakange, chuchuma bebe, titiza Mubicu ni ikipe ya RAYONSPORT baba. Mubicu na Ndikumana Asumani baba. Mubicu kunda chimwe. RAYONSPORT 3, RAYONSPORT siramo fimbo tatu kabisa. Aivani Jakimena tarumirwa, yubura ibitabo atangira guhamagara abazamu basimbura. Aravuga ati Kigundu wankoze ibiki, ariko nawe siwe. Niyo wazana David Raya, nushaka uzana Donnarumma, nushaka uzana Arsene Becker, uwitwa Ndikumana Asumani Shaitani, koshe magique, troisième impeccable, adepozamo. Aksera abafana batangira gukora mu mifuka, bakura mu rufuru bavuga ati turakugabira. RAYONSPORT icima gatatu. Bypaza Ivan Jakimena yicariye cyane. Isomo araribonye, kufra kabisa itaye ubwoba, kufra y'inyenyeri eshanu, kufra a 5 étoiles. Karaga Szoboszlai mwisura Szoboszlai. Abafana ba Arsenal babonye kufra. Golo! Ubusitani bw'abareyo, Ndikumana Asumani. Yitwa Ndikumana Asumani. Aravuga ati igitego kimwe cyonyine bashobora kugira ngo nakiguyeho, bati kufra bashobora kuvuga bati buri wese yayitera, ati cyangwa penalty nicyo kimwe n'imipira y'imiterekano. Ariko aravuga ati reka imari mbanza nyitunganye, reka imari mbanza nyikontrole, imari mbanze nyishyire mu cyerekezo, maze agenda chuchuma. Ekipi ya Vipers baba, titizamo Pere Stadium, titiza Kigali, titiza Nyarugenge, titiza Amajyepfo, titiza Amajyaruguru, titiza uburengera bwaryo, uburasirazuba. Imari y'abareyo yabonetse, zahabu y'abareyo yabonetse, diyama y'abareyo yabonetse. Nababwiye ngo mu Majyepfo za Nyanza nimutegura amata ku Ruhimbi. Nyamuneka uyu musore akwiriye amata,
uyu musore ni kizigenza. Rutahizamu Shaitwan, rutahizamu impeccable, rutahizamu terminator, rutahizamu joker. Uyu ni rutahizamu utanga ubutumwa. Uyu musore akontorora imari ya beza, akucengera Kevin Ndahiro. Yari mino witwa Kevin Ndayisiriva Badi, arangije inyuguzo witwa Warwa Murondo Livingstone, maze arangije imari iramugarukira, arangije idepozamo yitwa Ndikumana Sumani Garden. Tapia kuri Pere Stadium yagize Garden. Tapia amaze kwigira ubusitani, arimo aracucuma mu bicu. Yes, kunda Rayon Sport irasabine. Ase bigenze bite kuri Vipers? Muri defense equipe ya Rayon Sport ariko muzamu duhesa kuyate abwira Fabrice ati byorere, ati ntugire ikibazo, ati ntugire ikibazo ndahari. Fabrice umupira kwa Emery Bayisenge, Emery ararangara gatoya cyane, umupira arawutakaje. Attention imbere zo Vipers ndani. Kora makosa komeye cyane. Emery aramangamanga, bamuha umupira awufunga nabi. Birangira bawumupapuye birangirira mwizamu. Terekamo igitego cyiza cyane, shoti kabisa, shoti ryakure cyane. Terekamo igitego cyiza cyane mu London. Ikipe ya Vipers kimwe, Rayon Sport Murera ubusa ku munota wa kangahe. Abareba bakangura wa kabiri wonyine. Amakosa akozwe na defense ya Rayon Sport aturutse kuri Emery. Ibintu mwazanye ariko ngo by'ababorongo by'abantu bakina nare babwiye umudefense nubona bikomeye, hanagura umupira ukuremo. Urajya gucenga ushaka gukina na bagenzi bawe, ibyo ni ibiki byateye? Nibyo bikoza kuri Rayon. Emery azana utuntu two gushaka gukontorora, ashaka gupasa. Mwana w'umugande warihe bijyanjaro n'ebinyebwa, arawumupapu yabere uko bigenze. Rekuri ntosho umuzamu Dirisa ko yatari kwega bamupima imbavu kabisa. Birangira umupira ugiye mu izamu. Tego cyiza, ishoti ryakure kabisa hanze ya boxe gatoya. Ngoko yemeze rero Vipers. Prise Fabora gacomeka, afunga inzoka, comeka pase Emery yayimoye neza. From Rutsiro to Kigali Habimana Rayon. Yewe mbega igitego kidasanzwe, mbega shokora, mbega gift hano muri stade regional Nyamirambo. Muri pere. Dore Habimana Yves ngo aratangira ubutumwa. Dore Habimana Yves ngo arasinyisha bya nyabyo. Dore Habimana Yves ngo arateresha kashe. Dore Habimana Yves ngo arigarurira imitima. Dore Habimana Yves ngo arakurura imitima y'Abareyo. Abantu bose Kigali baririmba Habimana, Nyarugenge baririmba Habimana Yves. Rayon Sport mu bicu. Passe mu buryo buri triangle magique. Gerageza witwa Emery Bayisenge atanga passe vertical. Shaka witwa Adama Bagayogo, Adama control imari, Adama ikavinga neza ariya muri center. Crochet extraordinaire, crochet magique, crochet ikinyagihumbi.
arangije atsinda igitego kizandikwa mu bitabo. Fungura konteri y'ibitego muri Rayoni from Rutsiro to Kigali, ariko atsinda igitego gituma abafana basesurumeza, abafana bamwe bararira. Rugangura umupeta atsinze igitego cy'abagabo, igitego cy'abataka, igitego cy'abagrashwell, kigarara ititiza. Rayon Sport kimwe, Vipers kimwe. Tego cyiza kabisa cyaba rutayizamu. Dusanga tubona ku mugabane w'Uburayi yatakiye baro yagenderaga hasi nk'imbarabara, ayatakira ku itapi. Abafaransa babyita gukupa trajectoire, kuyobya icyerekezo cy'umupira, umupira birangiza werekeje mu ncundura kabisa. Igitabo cyiza cyaba rutayizamu, nyamara uyu mwana azabikora. Kufra kipe Rayon Sport Emera agiye kongera ateremo, ikosa bakoreye Bagayogo. Emera agiye kongera atere, cyangwa ni Bagayogo utera iminota 35. Ishoti ariko umuzamu Denis Kigundu ahita afata neza cyane, iminota 36. hari n'igihe bari bagifunze agiye kwerekana match Rubavu. Ntabwo ari iriya yavuze ejo bunisha. Ari ku iforo gonga n'umutwe, ariko ayatera ku ipoto ya mbere. Bahita bayihanagura. Size umupira kwa Serumogo Aleomar, asize umupira kwa Paul Sindi Jezi, arakuroba arirukanka cyane, ariko cenga neza cyane. Takaza umupira hariya, baracyafite hesere ba ekipe ya Vipers. Iminota 42, kimwe. Yes, kabisa ni igitego kimwe kuri kimwe rero. Rayon Sport ndetse na ekipe ya Vipers. Attention. Embereze wo mutambo we Gruor. Ishot Meratera ibenuye, ariko umupira utera hanze. Hariya niyo atajya wenda gutera za Garinca, washoboraga kurebana n'umupira ugatera ishoti, cyangwa se ukareba uburyo witambika ugatera racket, kuko ntabwo atera Garinca umupira utabanje kuwutegura. Kora amakosa imbere y'izo. Tambwe Bujumbura Kigali Rayon. Yitwa Tambwe Grua. Ngo. Rayon Sport Murera. Mubicu. Yes. Bayita Vipers yabanje igitego ku munota wa kabiri w'umukino. Igitego cy'umwana muto cyane Moses Waswa, bitegereza ko witwa Bimana Yves. Sindi igitego cyo mu bitabo, asaba abanyabugeni, asaba abanyabukorikori kuza bagashushanya igitego atsinze kizibukwa muri Rayon. Ndetse witwa Tambwe Gruari Ngongo aravuga ati nagutegereza second half, reka dushimisha abarayo babashije kuza muri pere, reka dusinyishe, reka dutanga ubutumwa mu bakeba. Nubwo merikato yarangiye benshi batatwizera, reka tubereke ko batwizereramo. Tambwe Ngongo Gruari areba neza cyane amakosa y'umusore w'umunyakongo Kinshasa yitwa Kevin Daisiriva Badi ndetse n'uwitwa Livingston Murondo. Bakora amakosa, ibintu by'umwiryo barabakosora. Tambwe Gruari ku kantu kamaniye ari bebe, arangije arakontorora n'indyo, shyira mu maso, shyira ku mwamba, umupira imari yijyanamo. Chuchuma Vipers bayibwira ati gasopo akojeje agati munozi. Hero Kigali, aba mu majyepfo murari, aba mu majyaruguru, iburasirazuba n'iburengera bwaryo,
inyarugenge bw'ibishura bamaze kubisasa tapi zitukura abana bari kunyuraho bemye murera hejuru titiza be kunda